abantu rero bari gukorwaho iperereza bari mu byiciro nibura bitanu. Harimo abakozi bakora muri leta bashinzwe ubugenzuzi, gutanga ibyangombwa mu bigo bya leta bitandukanye. Hari igice cya kabiri cy'abanyir'inganda, hari ikindi gice cy'abakozi bakora mu nganda zafunzwe, abayobozi b'inzego z'ibanze, ndetse hari n'abandi bantu bagiye bafatwa bakora mu buryo butazwi. Hanze babyita ngo bakora ngo kinyeshyamba, ugasanga arakora inzoga ziri ku isoko ariko nta hantu na hamwe yanditswe, nta rwego na rumwe rumuzi. Abantu nabo bagiye bagaragara. Abafashwe rero na aba 16 naba bakurikira, bari mu byiciro bibiri: icyiciro cy'abanyir'inganda n'abakozi bakora mu nganda zimwe zafunzwe. Abangaba tuberetse. Abafashwe rero twavuga aba Ingufu Jean, hafashwemo 3: Ntihanabayo Samuel, ngira ngo izina rye murarizi hanze aho ko bamwita, n'umuyobozi mukuru w'ikigo cya Ingufu Jean. Hakaba Twahirwa Fulgence, umugenzuzi w'ubuziranenge mu ruganda rwa Ingufu Jean, aribo bitwa ngo ba quality control. Na Katushabe Donias, umuyobozi w'ishami ry'umusaruro, aribo bita ba production manager Ingufu Jean. Hari n'abandi bafashwe bari muri byo bita Keri, mu ruganda cyangwa company Keri Test and Nutrition Rwanda, nabo hafashwemo 3. Hari uwo bita Oluwatosini Ajayi, n'umuyobozi aribo bita ba operation manager ushinzwe ibikorwa by'uruganda. Kayihura Mudahogora Belinda, umuyobozi w'imicungire wahakorerwa ibikorwa, umuyobozi w'imicungire ariwe bita ngo site manager and production manager. Hakaba na Hamudun Alpha Peter, akaba ari supply chain manager. Uru ruganda rwa Keri Taste and Nutrition bo bakora bya bintu mujya mwumva bita ngo ni flavor. Flavor mu Kinyarwanda ubwo ni bya bintu bihindura impumuro ndetse bigahindura n'uburyohe bw'ikintu. Uyu rero iyi company buriye niyo ya supplyingaga ibyo bita flavor muri aba bantu b'abanyenganda bose. Hanyuma hari nabo bita Biohap, Ebeneza Company na Sakaza Fruits Processing. Harimo Ndayisenga Juvenal, akaba ariwe nyiri uruganda rwa Biohap. Gatare Eric nawe ni nyiri uruganda rwa Ebeneza Company. Safari Gilbert, umuyobozi w'uruganda mu ruganda rwa Sakaza Fruits, babita factory manager. Noneho no kwa Sina Gerard na Sakaza Fruits Processing hari uwo bita Bereti Alexandre, n'uwo bita umuyobozi ushinzwe umusaruro mu ruganda rwa Sakaza Fruits production manager, na Uwishema Olivier, umuyobozi ushinzwe umusaruro mu ruganda rwa Sina Gerard production manager. Kuri side ku ruhande rwo gukora ibinyobwa, ngira ngo murabyumva, uruganda rwa Sina Gerard rufite ibice bibiri byo gukora imitobe n'ibyo kurya. Uruhande rwafunzwe n'uriya rukora ibinyobwa bisembuye. Aho ngaho muze kuhasobanura neza. Hakaba na Gahongayire Beatrice, Africa Buffalo Production, n'uriya mu mama mwabonye winjiye mbere wari wicaye ku ntebe. Hakaba na Pifani Company and Lotus Medical Group. Hari Iyakaramye Celestin, akaba ari direct manager wa Pifani Company. Murungi Andre, umugenzuzi w'ubuziranenge mu ruganda rwa Pifani Company. Hakaba na Imanishimwe Gaston, nyiri uruganda rwa Lotus Medical Groups.
akaba ari afite na farumasi. Ni ibintu biba bitangaje impamvu nk'abangabo umuntu abacaho akarongo, umuntu aracuruza imiti ariko ukajya gusanga urasanga noneho aracuruza na ethanol mu buryo butemewe. Hari na Kiribazayire Valentine nawe afite imigabane muri Lotus Medical Groups. Abo rero uko ari batandatu, abo ngabo bari muri bya byiciro bibiri, ba nyir'inganda ndetse ba nyir'inganda cyangwa company n'abakozi muri izo company cyangwa inganda zafunzwe. Bose bafite icyita rusange kimwe, bahurira ku kinyabutabire cya ethanol. Turaza kubisobanura neza. Bakurikiranweho ibyaha 4: guha umuntu ikintu gishobora kwica cyangwa gushegesha ubuzima, guhimba cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano hagaragayemo n'icyaha cyo kunyereza umutungo, no kwigomeka ku buyobozi. Bafungiye kuri za sitasiyo zitandukanye za RIB ya Kicukiro, Ndera, Remera na Nyamirambo. Dosiye zabo ziri gutunganywa mu gihe cyagenwe n'itegeko zizoherezwa mu bushinjacyaha. Impamvu rero zashingiyeho zimwe mu nganda zafunzwe, ngira ngo muri operation yakozwe dufatanyije na police n'ibindi bigo bya leta bifite aho bihuriye n'ibi binyobwa bidasembuye, hakozwe operation. Akaba ari nayo mpamvu mubona twicaranye n'umuvugizi wa polisi, nawe araza kugira ibyo asobanura abanyarwanda mu buryo burambuye bw'impamvu ifungwa z'izi nganda. Impamvu rero zashingiweho ni nyinshi, ariko turagerageza kuzihina mu buryo bwumvikana kandi bworoshye. Hari ubwoko bw'inganda bubiri bwakozweho iperereza. Hari inganda zari zanditse zizwi, hari n'abandi bakoraga nk'inganda batazwi batananditse kandi bafite ibicuruzwa ku isoko. Abo bose bakozweho igenzurwa, barafatwa, izindi zirafungwa. Ibintu rero icyita rusange kimwe, ibintu bagiye bahuriraho byinshi, amakosa ndetse ariyo avamo ibi byaha, ni ukudakoresha ibipimo bizwi bipima ethanol ishyirwa mu binyobwa. Icyo ni ikintu bose bari bahuriyeho. Hari gukora nta ruhushya rwo gukora rwatanzwe n'ikigo cyabugenewe, icyo bita operating license. Operating license, ugasanga umwe arakorera kuyataye igihe yaba expired, hakaba n'abandi bakora nta niyo bafite. Hari gukora nta S-mark. S-mark ni igenzura riba ryakozwe na kiriya kigo Rwanda Standard Board RSB, bigaragaza ko ibicuruzwa byawe biri kuri standard, bifite ubuziranenge runaka. Hari isuku nkeya nako ya ntayo ahantu hamwe, si no kuba nkeya gusa, hari naho wasangaga nta suku na nkeya ihari mu byo bakoraga kandi bijya mu buzima binyobwa n'abantu. Hari ikindi cyo kudakurikiza amabwiriza, icyo bita standard compliance procedures. Hari ugukorera ahantu hatabugenewe, ugasanga umuntu gukora hatabugenewe no kuvuga ngo mbere y'uko habwa icyangombwa bagomba gusura inzu yawe aho ugiye kubaka uruganda. Ataba ari ahantu mu baturage, ahantu habugenewe hafite n'inzu yujuje ibyangombwa runaka biba bisabwa. Akenshi wasangaga ashobora kuvuga ngo nk'urugero nk'uruganda rwa Kelly ndarwifashisha kuko ari mu bagaragajwe hano kandi yagize uruhare rwinshi cyane muri ibi bintu bitujuje ubuziranenge. Uwo Kelly and Test ni bamwe bakora ibyo bita flavors, aho wasangaga
agaragaje ko agiye gukorera muri Niboy, akaba ariho asurwa, inzu ikemezwa ko yujuje standard, wajya gusanga ugasanga arakorera Kagarama. Ni nako byari bimeze. Ibyo ntabwo biba byemewe. Icyo biba bivuze nuko ntabwo ushobora gukorera ahantu hariho hose, kuko iyo ushatse gukorera ahantu hariho hose no kuvuga ngo hari ikibazo cy'ubuziranenge kubw'igicuruzwa uri buzane ku isoko. Gukorera ahantu hihishe mu bwihisho, ugasanga afite uruganda yagaragaje rufite imashini rwiza, ariko urwo no kugira ngo asurwe gusa ahabwe ibyangombwa, ariko ugasanga afite ahantu inyuma hihishe hasa nabi, niho akorera. Ibyo ni iki? Icyo turaza kubisobanura. Ni kwa gushaka, ni wa mugambi mubisha wo gushaka kugabanya quality y'ibyo ucuruza kugira ngo wunguke menshi. Hari gukoresha icyo bita raw materials zitujuje ibyangombwa, gukora nk'aba production manager bafite babyigiye. Ntabwo ushobora gufata umuntu wize amategeko ngo umujyane ngo ari ujye gushingwa umusaruro mu bintu by'ibiribwa, ntabyo yize. Ntabwo wafata umuntu wize itangazamakuru ngo bari ujyanayo. Ni ukuvuga ngo hagomba kujya umuntu wize food science, wize ufite notion za chimie bijyanye n'ibyo uri gukora. Aho rero twasangaga inganda zasuwe zasanzwe harimo abantu bameze gutyo, badafite ibyangombwa. Abakoramo ni abakozi, akagenda akazana abakozi bo mu muryango we atitaye, we ugasanga aravuga ngo yitaye kubo mu muryango we cyangwa se abandi bantu, atitaye kuri ba bantu babyigiye. Ibyo nabyo ni muri bya bintu byo gushaka kugabanya kalite kugira ngo abone umusaruro ukabije, inyungu y'umurengera. Gukoresha ibyangombwa by'ibihimbano, kubangamira ubugenzuzi ku mpamvu zo kugira ngo agire ibyo ahisha, gushyira ibinyobwa mu macupa yakoreshejwe. Ugasanga baririrwa batoragura amacupa, ayo macupa niyo agenda akajya kongera kuyakoresha, kandi buriya bari abantu ari amacupa bakoresha baba baremerewe ko akoreshwa rimwe, usage unique. Noneho n'aya macupa yandi nayo bagiye gukoresha, ugasanga uburyo bw'imyogereze yayo, ntushobora kuba wumva uruganda nka ruriya ngo rwitwa ngo ni Nguvu, kuba bacyogesha agati n'amazi n'icyangwe bagacugusa, badafite imashini yabugenewe yoza ariya macupa. Uribaza rero uruganda nka ruriya rwasaga nkaho ari icyitegererezo, ushobora kubaza ati izindi zifitemo ubushobozi buki ko zimeze? Kwirengagiza amabwiriza y'ibidukikije, ikintu cyo ni ikintu twagiye tubona, ugasanga umwanda uva mu ruganda urabangamira ibidukikije. Biriya bintu bimwe, ariya maproduit amwe ubona harimo ibintu bya acide, ugasanga ibyatsi byarahiye, umwanda, amasazi aratumuka. Ibyo nabyo ni ibintu byagiye bigaragara. Imikoreshereze rero, ndagira ngo tuvuge ku mikoreshereze ya ethanol nk'ikintu cyagaragaye kuri bose. Ethanol murabizi ni ikinyabutabire gikoreshwa muri ibi bintu byo gukora inzoga zisembuye. Ethanol ni ikinyabutabire kigomba kugira uko kibikwa, kigomba kugira uko gikoreshwa. Gukoreshwa nabi kwacyo bigira ingaruka ku musaruro, ndetse cyane cyane aho bibera bibi ku buzima bw'abantu. Numvise hari abantu bapfuye kubera imikoreshereze mibi ya ethanol, hari abahumye. Izo ni ingaruka ziri direct. Ingaruka z'igihe kirekire rero nazo zigenda zihari. Ngira ngo Minisiteri y'Ubuzima yarabibatangarije ububi bw'ethanol.
ubundi ni ikinyabitabire kigira amabwiriza akigenga kubera ingaruka gishobora gutera ku buzima bw'abantu, nayivuze harimo n'urupfu. Ikintu cyagaragaye rero nuko iyi etanol yagiye igaragara ibitswe ahantu mu hantu hatabugenewe. Ikinyabutabire, ikintu cya mbere, ikinyabutabire cya etanol ni ukuvuga ngo iyo ukibitse ahantu hashyushye hari ibyago bibiri gishobora guteza. Gishobora gutera ibyago by'ubushye, gutera inkongi, cyangwa se iyo bagishyize ku bushyuhe bwinshi umwimerere wacyo uragabanuka. Iyo umwimerere wacyo uhindutse gihinduka uburozi. Iyo gihindutse uburozi kigakoreshwa byanze bikunze kizagira ingaruka ku bantu. Twasanze rero ahantu hamwe, ahantu hose, navuze ngo iki kinyabutabire cya etanol imikoreshereze yacyo ni icyita rusange kuri aba bantu. Ntabwo bafite icyo bita ngo temperature calibration. Niba nk'ubu muri iki gihe cy'ubushyuhe ube bashyizemo esi kugira ngo ya temperature cya kinyabutabire kigumeho, baragiye bayishyize ahantu, barafunze, baragerekeranyije, ndetse n'uburyo bibitswe n'abagenzuzi ntashobora kuza ngo acemo avuge ngo iki kidomoro cya litiro 200 gifite itariki yacyo ni iyi ngiyi. Ugasanga barabirundanyije ku buryo n'ibyabaye expire umugenzuzi ntashobora kubigeraho. Kandi uba ugomba gupima ikidomoro ku kindi cyangwa ziriya container kimwe ku kindi. Hanyuma gukora ukuntu iki kinyabutabire gikoreshwa, urugero turafata urugero rw'ingufu gin, aho bayivangira. Ni ukuvuga ngo aho bayivangira babyita ngo ni blending. Ni ukuvuga ngo kiriya kinyabutabire bavanga n'amazi, etanol bakayivanga n'amazi, bakagenda basukamo amazi kugira ngo ubukana bwa alcohol bugabanuke bugere ku kigero cyifujwe cy'inzoga runaka ushaka gukora, niba ari 42. Ni ukuvuga aho twagiye tugasuzuma, ubundi nka kiriya kigega bashyiramo bavangiramo kigomba kuba gifite navuga graduation yo kuvuga ngo hano iyo ugeje hano ni kuri litiro 20, 25, 30. Ibyo bintu nta biriho. Ni ukuvuga ngo basukamo, uje akaca hejuru akarungurukamo, akestima ngo iyo biri aha ngo biba birimo litiriye. ubwo ngubwo agashyiramo amazi gutyo. Icyo mugifate ntimucyumve ko ari ikintu cyoroshye. Wumve ngo niba ushobora kuvanga utazi ibyo uvanga, urashyiramo alcohol, etanol irengeje ikigero ku mubiri w'umuntu. Ntabwo kuvanga ari akantu koroshye, mubyumve mu buryo bw'ubuzima. Niba abakozi badafite standard bavuga ngo iyo bashyizemo aya mazi bakabashyizemo ya alcohol, iyo hari aya mazi ndashyiramo ikigero cya etanol kingana gutya, akaba ari procedure SOPs tuziranyeho. Ntahari undi akaza akaba yabikora, atari gukora ibyo bita kimeza. Tekereza gufata urwego mu kintu cya tanka cya litiro nka 500, umuntu agafata urwego akarungurukamo akavuga ngo iyo bigeze aha ngo buriya ngo haba harimo litiro zinizi. Ubikora ku kinyabutabire cya etanol uzi ingaruka iyo kirengeje alcohol kigira mu mubiri w'umuntu. Ibi ni ibintu twasanze no muri uruganda rwa Nguvu, bamwe bafata nk'intangarugero. Kudakoresha ibipimo bizwi byemewe. Ni ukuvuga ngo bitewe nuko naramutse ndi buvange gutya, nintaha shift y'undi nawe naza bitewe nuko yaramutse avanguko, dushyire ku isoko muri packaging neza, namwe muyamamaze. Aha hantu ngira ngo iki nicyo gihe cyari kigeze ko ibi bintu bihagarikwa. Urundi rugero, inkomoko ya etanol. Buriya etanol nibyo bayita neutral spirit. Ni ukuvuga ngo niyo raw material, niyo basis, raw material. Ubwo raw material ni iki? Murayumva.
muraza kwisobanura yumva ni ibyifashishwa by'ibanze. Ni ukuvuga ngo ibyo byifashishwa by'ibanze ababitumiza, ubundi wo utumiza ugomba kugira icyo bita ngo certificate of analysis for imported alcohol. Uwabyohereje ntabwo yamwandikiye iyi spirit cyangwa etanol ikozwe gutya na gutya, iriho ikantite, ubukomere bwayo n'ubukarihe bwayo buri kuri iki kigero. Yarabimubwiye gutyo gusa, undi nawe arakira araza arakoresha. Ntizerekana nizi neutral spirit, ntizerekana ibikoresho fatizo zakozwemo. Shobora kuba yarakozwe mu kintu tutazi icyo ari cyo. Ibyo bita rero blending cyangwa mixing na production of finished product, no kuvuga ngo ni iki cya kinyabutabire bavanga n'amazi bagashyiramo flavor, bangiza bagashyira ku isoko. Hari imiterere y'ibitanga impumuro, iriya flavor cyangwa impumuro, ngira ngo niko twemeranyije ururimi nirwo dukoresha, flavor cyangwa impumuro. Bimwe bidufasha kumva ngo iyi ngo irahumura ngo nk'inanasi, irahumura nk'inkeri cyangwa umwembe. Izo flavor supplier n'uyu witwa Kelly and Taste twagaragaje, niwe supplier. Usupplyinga, reka twifashishe ingero ebyiri. Ni usupplyinga inguvu gin, ni nako bimeze. Kelly and Taste asupplyinga inguvu gin ku bijyanye n'iyi flavor. Hanyuma uyu Kelly and Taste we nta n'icyangombwa na kimwe afite kimwemerera gukora. Ni ukuvuga ngo ibyo akora ntabwo tuzi ubuziranenge bwabyo. Ni ukuvuga ngo nibigize ibyo bita chemical composition of flavors ntizizwi, kuko n'ibyo amuha nawe ntabyo aba yanditseho. Kandi noneho ntushobora gusanga ngo flavor addition iri documented gutya ngo ugende mumaze ngo we Kelly iyi flavor ukora ikozwe n'ibiki ngo akubwire ngo harimo iki ku kigero runaka, ntabyo afite. Ubwo ubone usupplyinga bano bantu bakora spirit, bakora ibisembuye byifashisha flavor bari muri iki gihugu, bano bose nta na kimwe afite. Ibyo ngibyo uhita wumva ingaruka biri bugire kuri icyo twakwita produit fini. No kuvuga ngo utanga impumuro ubuziranenge bwe burakemangwa, ukoresha nawe iriya etanol ibyo akoresha nabyo birakemangwa aho biva, n'uburyo bw'imivangire yabyo ntibyujuje ubuziranenge. Icyo ni ikintu leta itakwihanganira, kuko ubuzima nta kintu na kimwe cyasimbura ubuzima bw'abantu, nta na kimwe, nta n'icyabaho. Iyo ibyo navuze ngo testing and quality control of finished product, ibi twita produit fini zijya ku isoko, usanga bibanda kuri za etanol gusa. No kuvuga ngo uriya wa quality control mu isuzuma ryagaragaje kuri wa quality control icyo asuzuma cyonyine no kureba ngo ingano ya etanol. Nabwo uburyo bisuzuma ni uburyo bwa kimeza, ni ibintu hadafite protocol ngo avuge ngo biteye gutya. Noneho nta nubwo ashobora gusuzuma ngo ingano ya metanol irimo ni yihe, cyangwa ibyo bita heavy metals, kuko no mwigenzura muri bira bigega bimwe twagiye dusanga birimo ingese, kandi ariho bavuga ngo ba mixing cyangwa bakoresha icyo bakora icyo bita ngo blending. Blending ni uguhuza ibyo binyobwa. Ikindi nk'iriya Kelly premises nababwiye, aho yaherewe ibyangombwa byo gukorera siho ikorera. Usanze yasabye igaragaza ko iri niboyi igiye gukorerwa inspection bayisanga iri mu Kagarama.
hari ikintu mwabonye kuri ziriya product za ingufu, si ukwibasira uruganda ariko turarufata wenda nk'urugero, kuko ruri mu nganda zikora ibinyobwa bisembuye, ziri mu nganda nini zikora ibinyobwa bisembuye. Hari ikintu mujya mubona handitse ngo rum and gin, bavuga izina rum and gin, nimureba no ku mafoto hariho iza rum hariho n'iza gin. Buri kintu iki spirit runaka cyangwa ikinyobwa runaka kugira ngo cyitwe rum, buriya rum iva mu byo bita umutobe w'igisheke. Ni igisheke basya umutobe wacyo, bakawukorera icyo bita distillation, bakawucanira ku kigero runaka cy'ubushyuhe, bagakora icyo bita spirit ya rum. Iyo rero, iyo ngiyo niyo ashobora guhuza n'amazi, akagenda agabanya, akayigeza ku rugero runaka, agashyiramo flavor, ikaza yitwa rum. Ni ukuvuga ngo biriya mwanywaga ntituzi niba ari rum. Kandi bose yitwa rum, yitwa gin, byose bo bakoresha ikinyabutabire kimwe cya ethanol. Ethanol tutazi ngo iva mu biki. Ni ukuvuga ngo harimo no kubeshya abantu. Iyo ari gin yo ishobora kuva mu binyampeke, ibigori cyangwa se ibirayi birimo isukari, nabyo bikorerwa ya procedure ya distillation, kubifata bakabifermenta. Gufermenta ry'ubwo no gusabika, fermentation no gusabika, hanyuma bakaza kubikuramo, bagakora distillation, bagacanira, ikivamo bakora umutobe bakawucanira, ikivamo ubwo niba ari ibigori, ubwo tukaba dukoze gin. Wumve ko we iriya ethanol azana, we niyo bita ngo neutral spirit. Abeshya abantu ngo ni rum, abeshya kandi ibiyigize nawe ntabyazi, kandi noneho ni nimwe. Ubwo yakora gin gute, agakora na rum gute, ubundi agashyiramo flavor. Ngira ngo icyo ngicyo nagerageje kubishyira mu mvugo yoroheje, atari ya giscientist, ku buryo bwumvikana. Ikindi cyagiye kigaragara, buriya abantu benshi batajya baha agaciro, nicyo bita imifuniko cyangwa imipfundikizo yari amacupa. Buriya uriya mufuniko cyangwa uriya mupfundikizo uba ufite igihe ugomba gukoresherezwa. Iyo igihe kirenze uba ugomba buriya imifuniko nayo iza yanditseho igihe igomba gukoreshwa. Iyo irengeje igihe runaka irataba. Impamvu ni iki? Nuko iyo ipfundikiye, iyo ukoresheje umupfundikizo mubi, bigira ingaruka kuri cya kinyabutabire cyangwa cya kinyobwa. Ikinyobwa gitakaza umwimerere. Kandi mwumve neza, ibi bintu biba birimo ibi bintu bya spirit, uko gitakaza umwimerere kikoramo ikindi kintu cy'uburozi. Ni ukuvuga ngo utabyumva ngo umufuniko ngo wataye igihe, wumve ngo ni akantu gatoya, ni akantu kanini, kuko bituma umwimerere w'ikirimo gipfundikiwe gitakara. Iyo umwimerere utakaye, urumva cya kinyabutabire kiremamo ibindi bintu rero bishobora kurema uburozi. Muri make rero, tugerageje wenda kubihina mu magambo make, igenzura ku nganda zose zirimo ari za Nguvu Gin, ziriya za Kelly, za African Buffalo, icyo bita neutral spirit, bose bagihuriyeho ni ethanol itujuje ubuziranenge. Icya kabiri, flavor bashyiramo, ibizikoze ntibizwi, na supplier w'izo flavor ariwe uyu Kelly Test, ntabwo arakora atujuje ubuziranenge, arakora atarabiherewe uruhusa. N'ibyo akora n'ibyo abashyira ku isoko ntibizwi ngo bimeze biti, bibigize nibihe. Ibyo byose rero bihita byumvikana ko n'icyo twakwita finish product cyangwa cya kinyobwa cyashyizwe ku isoko nacyo kiba cyataye umwimerere wacyo. Hari ikindi rero ngira ngo mbaganirize. Aba bantu nibyo koko bitwa abanyenganda,
bitwa abashoramari, ariko hari ikintu cyagaragaye, umugambi mubisha. Aba bantu ibyo bakora harimo icyo bita umugambi mubisha wo gukora ibintu bifite standard ntoya kandi bakabikora nkana bagamije inyungu y'umurengera, hanyuma ntibanabibwira abo bita customers cyangwa se consumers. Ibyo nibyo bita mu ndimi ziri technique icyo bita adulteration cyangwa debasement, aribyo bita ngo making a product lower in quality by adding cyangwa using cheaper or unauthorized substances to increase profit without telling consumers. Icyo nicyo kintu bakoreye abantu, icyo bita adulteration. Akifatira ikintu bita ngo bise ngo raw material aricyo ethanol, bakaza bagahuza n'amazi kuri low quality, bagashyiramo ibintu bitujuje ubuziranenge, bagakoresha abantu batabyigiye. Ibyo byose bagamije kugwiza inyungu, ariko noneho ikigaragaza umugambi mubisha, bakakwereka ko ibyo baguha ari good quality, ariko batakugaragarije ko ibyo baguha biri kuri standard runaka. Urugero naguha, wowe waguze kariya kantu bita ngo RAM, harize ejo bundi twaze tubona zanditse ngo RAM, wowe ukavuga ngo uri kunywa RAM ya he, ko twabonye ibigize RAM ibyo ari byo, ngo ni gin. Wumvaga bose gin. Ninde ukoresha spirit ivuye mu binyampeke nk'ikigori cyangwa se ibirayi kugira ngo akore spirit ivamo gin? Muri abo bose ninde?